ubukaga bambwiye ati nuko wenda nta gitabo kibazo ko ari umunsi udashaje ariko ambwiye ati ni umututsi wuzuye nkugire minisi nahita ako kanya ukomeza ukomeza ubu ukomeza kuriya abantu bakomeza gupfukiranwa bambuye ibyo bagira bate icyatumye revolisiyo iba muri 1959 n'ubu ngubu bishobora kuba rwose ese hakwindi revolisiyo bien sûr kugira ngo turebe ukuntu twahindura ya sosiyete justement dukosore ibyiswe ngo revolisiyo ariko tutabaye none habe vraie revolisiyo Kongiye kubasuhuza mwese abadukurikiye iki ni igice cya kabiri cy'ikiganiro duheruka kugirana na Dr. François Xavier Munyarugerero na Sylvestre Nsengiyumva nge ndi Jean-Claude Murindahabi mfatanyije na mugenzi wanjye Emmanuel Senga ingingo twibanzeho ubushize ijyanye n'impinduramatwara y'ubutegetsi muri iki gice cya kabiri turakomerezaho mu byo tubabaza harimo no kumenya niba hakwiye indi mpinduramatwara nshya kugira ngo igihugu kigire cyerekezo nyacyo n'abene gihugu bose bamererwe neza twongeye kubaha ikaze mwese revolution yagiye nayo ireba ukuntu yakwihagararaho ibanashyira ubutegetsi bwa repubulika mu Rwanda kuvuga repubulika ikintu cya aho kugira ngo umwami uganje wari utegeka leta igihugu kigategekwa n'ibintu bya Rwanda repubulika ikintu bya ibintu bya Rwanda aho kuba iby'umuntu umwe ibintu by'umwami inka z'umwami abagore b'umwami igihugu cy'umwami byose by'umwami ijambo rikahabwa ikaba rya rusange noneho ikagira amategeko abigenga urumva nta revolisiyo nziza ngiyo ni revolisiyo igitangaza ngiyo byabaye ikibazo cyaje kuba nyuma ni uko ahubwo wenda senga twahumvikana bitangoye cyane ni uko abo nyine ibyo nabubwiye ko yagiye icyari kwirukana abatutsi extremiste cyangwa traditionaliste abo ngabo b'intagondwa byagiye biba umuntu wese batumvikana agenda abasa ari umwanzi agenda avanaho nabo bagitera buragenda aposoma aranayi asa n'uyiriye ayishyira muri parume hutu isigara ari izina gusa nta bayoboke ifite wese gitera wenyine ndetse n'ikirana nawe wese kuba yaranamufunze icyo nshaka kwibuza ko gitera muri u Rwanda rubona ubwigenge yari afunze kubera ko bavuga ko yashatse kugarura ubwami yegereye Kigeli baramufunze tekeza gitera barwanya repubulika barwanya Rwanda rugufi kuko rero yashaka kuba umwami w'abahutu rero akubwa ugomba ho nyuma aza guhindura ku Rwanda referendum maze kuba basanga bambe repubulika rifite amajwi menshi ariko ubundi bashaka kuba umwami w'abahutu noneho akabifana akayibanda niho itwereka ko kayibanda na gitera ku rwego rw'abafite ibitekerezo bisa gitera yashaka ko nk'umuntu wari ufite abantu bavuka za Butare na Gikongoro bamena cyangwa uko ari wowe yafite abayoboke benshi kayibanda we yagira ngo afate santire y'igihugu za Nduga Marangara n'iki byose ndetse ubuganza bwo n'ibindi n'umutarabyo nta babitagaho cyangwa bombaga ari ibindi bibazo ariko cyane cyane abantu bo mu Rwenge na Gisenyi akavuga ati ni ntashyiramo hutu ngo nyishyire imbere nta kuntu abantu bo mu Rwenge na Gisenyi tuzumvikana bavuga ngo ni masse ngo ni Rwanda rwose icyo kintu rero strategiquement tugiye kuba même tactiquement kayibanda byabikoresheje gitera we agumana ako kantu ko kevo ndetse ashaka no kuba un peu plus ouvert no gufungura imiryango kubami akeka ko bashaka gukorana ndetse wenda akeka ko mbere u Rwanda n'ubundi zaba igihugu kimwe kuko bize kubaho nabyo mbere yuko u Rwanda n'ubundi bavuga ngo ibihugu bibiri rero niyo ashaka ko mu muzo bavuga ngo u Rwanda n'ubundi zaba igihugu kimwe gitera rero agashaka gutangiriza ngo atangira kure n'u Rwanda Rwanda urundi niyo bintu ibyo uhuru kugira ngo abe ayize ishyaka riva mu Rwanda kajya no mbese ugasanga we iby'u Rwanda arabireba akabireba afunguye niho kayibanda yavuga ati yewe umuhutu niwe umuntu bakandagiye ndamufata muhereho n'abandi basa nawe no kuvuga abatutsi batagize akanye mu butegetsi tubafatanye none ubwo iyo ubwo karengane kavemo urundi yabaye inyuma n'ibindi bibazo ushobora gusubiramo nabyo n'ikindi bona yabaye ya urakoze cyane Dr. François Xavier Munyarugerero umaze kudusobanurira mbese ku revolution
impinduramatwara iyo muri 59 mu Rwanda ko yabayeho utugaragariza abayigizemo uruhare kuba umuntu ashobora kwibaza niba koko yarabayeho bikaba ikibazo ubwacyo aho ntibijyana no kumenya ngo yageze kucyo yarigamije ikorwa noneho abantu babona ko kitagezweho akaba ari kubavuga bati burya nta yabayeho sinzi niba ari cyo wenda Sylvestre Nsengiyumva yaganishaho niba ari cyo gitekerezo yasobanura kurushaho kugira ngo twumve mbese kuko nta nubwo ari we wenyine uvuga ko itabayeho ni nkuko hari n'abajya bavuga ngo ubwigenge bw'u Rwanda ntibwabayeho ahanini byaba biterwa nuko intego z'icyari kigamijwe iyo mpinduramatwara zitaragezweho cyangwa byaba bishaka kuvuga ikindi ndumva ariho biza no gutufasha kugera ku mwanzuro wa cyacyo ndavugaga nti bishobotse mu minota 5 cyangwa 10 ya nyuma ko twaza no kureba ngo niba itarageze kuri za ntego noneho ese hakwiye indi ese kuko hari n'abajya bavuga yuko hakwiye revolution ngira ngo mujya mubumva hanyuma kubera ko habaye n'icyo kintu cyo kuvuga ngo abantu baba barahinduye amoko ntago ari ubwa mbere tubyumvise mbese kuba Sylvestre Nsengiyumva yabikomojeho siwe wa mbere uvuze yuko hari ababa barahinduye amoko ariko abo twigeze kumva bavuga ko bahinduye amoko ahubwo ni mu gihe noneho abahutu nabo bari bamaze nyine gukora iyo revolution bigaragara yuko nabo bagiye kugira ijambo kwa ahubwo no kugera kuri iyo myanya yo hejuru ahubwo ishobora no kuzabonwa cyane n'abahutu hari abavuga yuko hari ababa barahinduye bagira ngo kuko begera bari bakoze iyo revolution y'abahutu babona iyo myanya nibo twajyaga twumva bavuga ko byabayeho ariko ibyo ngibyo nyine abahanga babikoze gushakashatsi nibo babifite ibimenyetso gusa kubyumva si ubwa mbere tubyumvise aho twumvise bwa mbere ni muri buri buryo Sylvestre yabivuzemo ariko ntago turi hano nka Emmanuel Senga nanjye w'umunyamakuru ntago turi hano kugira ngo tumuvuguruze ahubwo no kugira ngo abivuge aba bafite ubumenyi nkawe Dr. François Xavier Munyarugerero twumve icyo mwabamuhurizaho cyangwa icyo mubivugaho Sylvestre Nsengiyumva wakongera ugafata ijambo kuko turi kugenda tunagana atari yenda akantu gato wari uvuze nyine kere biro byo guhindura amoko bwari uburyo bubiri koko guhindura amoko ubundi inyuma ya revolution ni ukuvuga hagiye ubutegetsi bw'abahutu abahinduye amoko bari abatutsi bahindukaga abahutu kubera iki kubera kugira ngo bararebaga bakabona ko bene wabo bari hanze bagiye ari inyenzi batazareka gutera ko biruhije kugira ngo nibatera yo kutazabarwa mu bantu bafitanye igihango n'abo ngabo bateye nuraga bati kugira ngo niproteje bimaremo n'igihe n'abana bange bakure bari aho ngaho reka mfate ubwoko bw'abariya batsinze byari strategi yo kugira ngo umuntu yiproteje n'ibintu byumvikana uravuga uti yenda no kugira ngo azabone n'imyanya yego nyine ibyo ni korore ni ukuvuga ko iyo umwana we yabaga yize ari umuhutu kubera ko wahinduye iyo yagiraga imana ariko nabyo ntabwo byakunda guhita hari abantu basikurindaga barafite bacanye ku maso cyane barebaga uwo buntu uje bakamujonjora byari intambara ahubwo mbi cyane ariko yenda kuba umwana yarabonaga nk'umwanya cyangwa se bakazabona akazi keza biturutse ko se yahinduye ubwoko wavuga ko ari kororero yuko isi yashatse mbere na mbere kwiproteje kugira ngo ubone ukuntu bwa butegetsi bwa Afurika n'abahutu benshi none butazajya igihe cyose habaye subresu z'inyenzi dore ko runari buriya mu by'ukuri ntabwo yigeze ireka kandi birumvikana ntabwo wareka ngo avantaje zawe yahoraga igaruka gutera bikaba rero ikibazo abatutsi b'imbere bagiraga abatari bariyemeje kujyana na bene wabo nakumanagira ngo nongere urakoze cyane Emmanuel Sylvestre rwose aka ni akanya keza ko kugira ngo igitekerezo kuba wakivuze kuriya hari igihe kiba inyuma yaho gihishe iyindi myumvire yatuma tubasha kumva impamvu umuntu ashobora kuvugira ati iriya revolution
ntabwo ari yo ese ubona ari uko itageze ku ntego z'abayikoze icyo bari bagamije ndagira ngo aho hantu rwose wasobanuwe n'ikindi gifitanye isano n'ibi byose twavuze naka kanya keza ko kugira ngo ube wabisobanura Sylvestre ijambo ni ryawe phénomène d'abord le plus du corps et on en dirait si c'est un peu quoi phénomène majeur alors quand on comprend les ouais phénomène majeur partage à dire on va et on vous est quoi ah ouais phénomène le plus du corps bachaka qui va s'y là awahi bujuko nuko abari kosa barakoze nuko ari ibintu kimine ari ibintu by'amahanga pajitu yemvuga ko n'ubunona ubunona cyari uzi ko bavuze ngo nagiye kwa kumwanya mu Rwanda w'umunisire barawima tuvuge ko bawugiye wenda kubera ko nta rugutwe ni urugero ubu Kagame mbwiye ati nuko ina ntagifite amashyizo ko ndubise ko ndashaje ariko ambwiye ati ni umututsi wuzuye nkugire minisi nahita ako kanya n'umututsi akagira minisi n'urugero utanga cyangwa urabyemera gutyo kandi ndumva byemera ngemera gutyo ngemera gutyo biramutse par exemple kugira ngo abana banjye babashe kwiga abyumva bavuga bati agomba kwiga abatutsi noneho nahita mpindura biramutse bishoboka nahita mpindura abana banjye nk'abatutsi kuba abatutsi barahinduye bakaba abahutu ntabwo njyewe mvuga ko ari icyaha n'est-ce pas bagiye dans l'air du temps igihugu cy'u Rwanda kurusha uretse ko n'ibihugu byose byo kugendera ku moko twebe iki ariko cy'u Rwanda cyo kubera nk'uko nigeze kuvuga cya kinkomoko u Rwanda rwavukanye cya supremacisme y'amoko igihugu cy'u Rwanda kigendera ku moko ni ibintu bikomeye d'accord alors ni na mpamvu ababirigi muri 59 muri tarehe 50 twakojita biriya byo gupasa de la colonisation au néocolonialisme. Nous avons dit que nous avons causé l'évolution. Nous avons dit que nous avons tous dit que nous avons dit convaincus que nous avons dit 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 ayanza murabo na tusa niko naho byari bimeze hakaba n'abahutu rero kubera ko bumvise ababiryi bashaka revolution kandi ababiryi banayimfite bati niba mushaka kwipositiona muri repubulika igiye kuza ni mubo batutsi abahutu barayiba ndetse kayibandwa ngo nabo bagiteje abakoze nabo barabyankuraje cyane kuko nta bakandida b'abahutu bari bafite bari bakeneye abatutsi nk'ubu wambwiye ngo mbonye umutwe wamugarutseho Xavier Munyarugero aravuga ati nakoze ankete menya ko ari umuhutu toko ibi byo kumenya ko umuhutu cyangwa ari umututsi nanjye nakoze ankete menya ko mbonye umutwe ari umututsi yewe narayikoze d'accord narikoze menya ndetse ko ari mubyara bigira umwana urabyo ibyo bintu narikoze y'ibiganiro cyane ejo bundi nta n'amezi angaharashe cyangwa n'umwaka ushize abanyamakuru bagiye gusura igikiri cya mbere mitwa cy'abagari ya gitarama bari batuye noneho umwuzukuru we uharinda umuturage utarabize cyane igaragara ko nta nyungu afite yo kubeshya kuri icyo kintu yabisubije spontane mu nyamakuru yavuze ati kiri abana twakurya ati twumvaga sogokuru
yakiraga abatutsi baja akavuga ati mu mpamvu zatumye njyaka kuba perezida ati nuko numvaga nabonaga ingoma igiye kurwana n'inyenzi kandi siriya nyenzi zateraga ari bene wacu abatutsi iyo biri videwo irahari umwuzukura rivuga uriya mu bana bambonye umutwa y'ibyaha hari uwitwa kime ntabwo yamwitiriye wa mwami w'umututsi wayoboraga Bugesera w'umunyori tusa uwo kimenyi njye muzi no mu Rwanda yahoraga abwira abantu bose bashaka kumva ati twebwe turi abatutsi ati bene bacu barimo tumukurikiye n'ubari mu Rwanda vuga ko ari umututsi rero uretse njyewe mbonye umutwa nzi ko ari umututsi bo ariko ntabwo nshaka kugenda ujya uretse rero ntabwo ari umutwa nshobora kuvuga ngo dufate muri indahari w'iwanyu hariya wazahubwo ari isosi mbese muri indahari kariyopi ubu yahoze avuga ngo abapalimo twigaga mu mashuri njye gutanga amateratidomo muri indahari kariyopi ari nawe washinze ingabo za mbere za repubulika mbutu ko niwe kayibanda z'imisi dola de pas bavuga ko ari we ufite ingo ya katagize ubutusa uriya yari umututsi w'umurundi wo muri fabiyeri wa yari ibundi w'umugabe doko ari bigeze ko ashisime muri fabiyeri wa yari ibundi doko bashwanye abantu baricana bariya bahungira hariya iwanyu za gitarama yari kandi kayibanda yabaganize ariko umupariro twigaga nyine wakoze uwitwa Rwasi wayoboye bijya by'igitaramo byashyizeho harya biro 28 bashyize Rwasi 28 janvier umunsi mukuru wa demokarasi umunsi w'ishingwa rya repubulika ubanza barabaye na perezida Paul Kagame ngo Makuza mwabivuze akuzana stade woherejwe kwiga muri universite ya Lubumbashi ku ngoma ya cyane universite ya Lubumbashi tugiye abatabizi yari mu universite katolika dubuve icyo gihe kwa yari universite iteye ubwoba iyo ari ku ngoma ya cyane kwiga muri universite arangije araza aba igisonga cya adimisateri mbo birara Jean Chrysostome ubwo rero Makuza Anastase muzi ko muzi role ye mu bapalimo twa yari perezida wa paroma ministre de la justice niwe muntu wari kagaga mu bapalimo nyito mbo uwera umututsi yabyaye n'umushefu wari mbo uwitwa njye muvuge bake kuko ni benshi hafi yabo uwitwa Otto Rusingizanyagwa wari minisitiri w'ibintu kumwe twabwigaga nawe mu mateka n'abapariti batuye ubwo yari umututsi w'umugororwa uwitwa Makanieraza twigaga mu mateka umupariti w'umutu wabaye ibintu byose yari umututsi w'imbwa wo muri fabiyeri woya barabyumva abitwa abariya bose abantu nzima babategetse kuri kirya gihe mwaze mwavuga ngo abapalimiti mukavuga ngo bakayibana umuntu abagitera ariko ntimuvuga abandi bahutu muzi ngo mutubwire amazina yabo y'icyo gihe kuko mfite abo ugomba gushakisha niyo muntu amaze mvuga abari abatutsi ahubwo ntumenya abari abahutu abari kuko nibo ugomba gushakisha ubuhinga doko uwitwa Birara Jean Bertimas wekanye la banque nationale fashion donc une institution régalienne ya republika mutu igera mutu wayo iraje muri kimase y'umuntu cy'umuntu cyawari ya ibari muri hari ya mugo gari ya kurahe kisi kuwa herejwe kwiga ku ngoma ya cyane mu bubiriki dako yavikwe umututsi wacu hariya witwa Kimana Gaspard
Where is the quig at Congo Mayacha? Tell me about Congo Mayacha. You're the Gibura about cutting about it. Bo. Kimana Gaspar, joy what you are. Where is the quig at Congo Mayacha? Yes. No, I am a mystery body. Abagenzi bashobora kuyakwiyaho muri neokolonialisme bagomba gufata bunga kuko umwami yari yikoze ikibazo cy'uko bari abana kuri abana na conseil biya kikinaga na barumumba na basekutume n'abandi biya kikinana na barusi cyari ikibazo gikomeye cyane kandi kibazo gikomeye cyane cyagomba kuboneka igisubizo kandi igisubizo ababiligi ntabwo bari kukibona ku bahutu ko nta bahutu bari bahari uretse ko nta n'abahutu bari bahari bise biramuvuga ngo mu maseminari ko mu maseminari bubatse ni bangahe abahutu tuzi kayibana nimumbwire abahutu nibura bagera kuri 20 bize muri maseminari mufuka ahangaha ni za contradiction mugenzi wanjye umuhistoriye yagize avec abandi bakitugezana ntakaje hariho yavuze ngo bigaga mu maseminari b'abahutu ngo noneho ngo bashaka kuvamo ngo kubwabo ngo bashaka kuvamo ngo bagatera ubwoba ngo umwami w'ikigo ngo baravuga ngo iyaba bagumyemo bakazajya mu gipadi twazabaje oru abandi bahistoriye siko bavuga na padiri Fortuna ati soma neza avuga ko nandi kandi ko ba muri eglise katolika yari dominee ko ari abatutsi ntibashakaga yuko abantu bajya babona gake ba padiri bakamwirukana bakarirukana donc on veut une contradiction donc rero nta nubwo nabo ari benshi niba kicyara kuko bapari behutu nkuko nabo yabyivugiye yavuze ati ingoma ya cyami muri 59 abantu bategekaga b'abatutsi bari 50,000 imfora ko niba hari polisi y'ibanye haboneka du personnel se ibi nano ni 50,000 kwasiga nese abahutu bari bahize uretse ibintu byubatswe byo kubeki iya navepa habari bahari s'il vous plaît ishuri ry'indatwa ryaformaga rimeze nka rega w'umufaransa ryaformaga indatwa nyine ryashyizwe mu 1919 makumyabiri n'icyenda yego iriya shuri nta muntu wariga mwibaza doko ni abatutsi gusa bari bagize aroho wenda ibyo guhinduza ubwoko nzanarika ko ariko reka nsubize ikibazo wari umbajije uvuga ngo cya wari ukora evolution ngo itageze ku byagomba kujya ngo bituma bavuga ko itabaye ko na François Sandrine yarivuze icyo ngicyo avuga ngo ntibabigezeho nyine anaryeva bagize tusa mebo nk'uko yavuze ati revolution ni ikintu impinduramatwara kandi niba vuba ikaba nko kuranverisa iyi ibaye rero iyi ibaye
bibaye iyo ibyo yashakaga itabitakozwe nuko itabaye please inyibaye bibaye nkano par exemple parmi outre d'opérer François Sagui a dit fichier yaye ngo parti pour l'émancipation mu kuvuga kwemancipa umuntu niki umwesclave kuko abahutu baravuye mu bucakara kwemancipa umucakara niki kwemancipa umucakara no kumusubiza uko yahoze atarawe ubucakara ni ukuvuga ngo ni ukongera ukamugira umuntu kuko umucakara umuntu hagati I abari hagati y'umuntu n'igiko ariko biganisha cyane igiko niko lomètre kwa undi wa mugize umucakara aba yarabu fason narabasha kumenya nabyumva emancipe umucakara ni ukumusubiza ubumuntu umuntu yaba umuntu gute atandukana n'igisimba atandukana ikintu cya mbere umusubiza umuco we kuko umuco ni cyo kintu cya mbere urumva turi kubyumvikana ni cyo kintu cya mbere kiranga umuntu kimutandukanya n'igisimba muri za esclavage z'abari ku isi hose ubucakara ikintu cya mbere abacakaza abandi babanza kubambura babambura umuco bahure kugira ngo abe nk'igishu nawe ubundi ntabwo bakwirevuta iyo bamuzanye umuco ikintu cya kabiri cyo iyo wemansipa umuntu w'umuha umucakara umufasha kwireyapropria amateka ye kuko mu bintu bya mbere ucakaza aba yarakoze cyangwa akakwambura amateka ye ukaba un individu sans histoire. Hein? Human being without history. Alors, tous les venus. Il révolte. Bon, on parle de toi à cause de l'évolution. Nietzsche va causer. Quand on va subir, à va où tout, ou mucho va dire. Donc, vous gars, il mitro. Abahutu bahoranye muri twa duhugu twabo babaga bafite abanyiginya n'abega batari baza kubafura ni iki bano parimo twakoze kugira ngo basubize babasubize umuco wa ubu ngubu wabaza François Xavier Mbonyintege cyangwa abaza undi muntu mu teritori zo mu Rwanda umuco wa gihutu turawuzi kuwa gitutsi tuzi ariwo wabwiye mu Kinyarwanda ku kibazo cy'amateka ahangaho byo ni grave ubu ndazaza ninda n'umubwira kuko François Xavier Mbonyintege ni umunyamateka ahantu hose habaye za revolution yahoze ari hari ahantu yigeze abona abarevolutionnaire basohotse muri revolution bavuga bati amateka y'igihugu tuyagumishije mu maboko y'abaristokarate bayoboraga ari bagomba bayatwandikire bayatwigishe hanuka nk'uko nahoze mbivuga kare amateka uretse no kumucaka n'uwamucaka amateka ku isi yose muri za sosiyete yose dans le temps et dans l'espace amateka ni igisabo cya politiki amateka c'est un enjeu politique c'est un enjeu culturel c'est un enjeu idéologique et c'est même un enjeu sécuritaire majeur pour les sociétés à l'église. Révolution aux Iraniens aussi, qui nous tiendrait à la révolution de l'Evacola, nous qui réapproprions à Mateka. bafashe bandirikaga mbe hari umuntu w'umwihu
ndetse ugeze kwa presenti kugusimbura ndariho etc barabati niwe tugize igicumbi cyangwa donc niwe tugize biblioteque amateka donc ari forma abanyarugerero forma abakiki ari we ugishinzwe byose ari we wandika ibintu byose plus n'abandi batutse bose muzi banditse amateka kwa urabyumva Le rôle majeur de la vie est que nous avons un peu de chacun minimisé. C'est grave. Pourquoi nous avons un peu de vie? Hakamirise bagize nta kintu ubwiraho none ababiriki abari babaza n'abaparakomanga b'abanyekongo gufurapa umwami ingabo z'umwami n'abakorya mutusimusa l'eglise catholique ikora amatraite n'iki byose na administration belge kugira ngo yo gusansibiriza abaturage kugira ngo barwane kubaparira tubagerageze kubana prevision batangira nyine bijya gutwika amazu no kuryinga tusa sene ni turabizi erega data y'umupanyo data y'umupanyo utu uzwi cyane iwacu data yajyaga kwa kayibanda data kujya gusangira no kwa kandi mfite nubwo nta historiye mfite ibyo data yarambwiraga ati mwana wanjye ati hati yawa padri wa tahawa na wazungu ati tumami tuwa hati mnami ya hati jangutu ya gatochi hawa tuwa ya waututi pagate maburomari wa panyutu hati ufa hawa panyutu ufuka hawa wali pre kula rekonsu ikini kino François Xavier ugaraza kutupira nanome ya vuzi kikananga za kajia wako tradisyona wani bistorie nibiri yabiko yavuze ngo ngo pari mu tungo cyane pari mu tuna prosuma ngo bashaka ngo revolution radicale ngo bagahita sonye ntabwo ari icyo abandi bavuga apa di foto na tuse amazi gusa abdura fushisa si yavuze avuga ko ubwo bo bataba birwa baba bakoma amashyi ibwami basaba ati icyo dushaka rwose ni ukumamaguma hari kumukagerageza kutuha utuntu twatubarira amatuba natwe make dusa kandi koko rudahigwa ahubwo ndetse iyo bireka gutyo rudahigwa ni we yaratangiye gukora revolution y'ingoma ye we yaratangiye kuko nawe yabonaga ahirimira ashaka gutanguranwa n'abafite kwa kurusi kwite akora ya revolution ya foncière revolution foncière ni ikintu gikomeye cyane kuko nibyo ingoma yakaringa arishingiyeho hari biriya by'ibikingi cyo kwambura abantu badahinga bakaba bafite ibisambu bibiri abaturage n'abahinzi ntacyo bafite bagomba gusabiriza nyine kugira ngo babumvire umwami yaratangiye gukora revolution foncière kugabanya ikindi ngoma bagabanya umwami yakoze revolution du bétail biriya bya bétail biriya by'inka inka tuzikame mu ibyubake tusa inkingi y'ubuhake yashingiye ku nka avuga ati abafite amashyo bayagabane n'abantu abagabo n'abatutsi mu mashyushyu baheho n'abatutsi umwami yaporomeje discours fondateur symbolique avuga ati uwahekwaga yigenze urabyumva nibura iyo ababiriki bataza kubivangavanga ngo bareshye ngo kuzivuze aho tundi bora bakareka ahubwo rudahikwa akikora kukare gushyira yatangiye ibyo ariko ngiza kuva hano rero tureba
Tout le système éducatif, Les églises. Il y a l'église catholique, il y a l'église protestante, il y a la musulmane, si nous Zari dominé par la tous. Ava seigneur, ava padi, ava vichina, ava frère, muri bishop, tout ça, Zari dominé par la tous, sur tout le territoire. Pour la jungle. Système de santé. Ava kuga. Business. Le système économique est loin. Hava kuga kaiva, hava kuga jarima, il est nouveau visu. Hava choose, pratiquement vos, hava chisebo, même les études socio-économiques, ça va pas se faire. Bara vout. Bon. Donc, il y a du bouillis. Les techniciens de la vie. Bwana Sylvestre, iyo niyo mirimo yari ifite akamaro mu gihugu.
kuko ndashaka kukubwira ko mu gihe bari muri iyo mirimo ari ukwigisha ni ubugorome n'ubwasisa medicale hari abandi bahutu none bari mu nzego muri za ministeri bivuga iki ese mu basirikare harimo abatutsi bangahe icyo kintu ukibaze icyo ntere inyuma nzamuka reka nzamuke watubwiye ko uriya mwana watanze cya kiganiro kwa Mbonyumutwa yavuze ko sekuru ngo sekuru Mbonyumutwa ngo yerekana ko ari umututsi yewe kuri kiriya kiganiro nahisemo amagara Kimenyi Joseph Kimenyi Joseph twiganye turi abana bato turi muri turonkome twaratangiranye ndamuhamagara nti uriya mwuzukuru wanyu ni ibyo yavuze byose murabyemera arambwira turiya ntabwo ari ntacyo apfana na Mbonyumutwa ni umwana wakuze aza yajya mu rugo noneho turamwaduta ku buryo no mu by'ukuri nta kintu apfana urumva ibyo ni umuturage cyangwa ni umuturage namwe cyangwa ni umwana uzi kuvugana ni umuturage mwiza ariko mu by'ukuri utagira relation na no kwa Mbonyumutwa reka ngaruke noneho ku byerekeye umuco wa gihutu sinzi uko twabona n'umuco wa gitutsi twavuze ngo umuco wa gitutsi urahari n'umuco wa gihutu yewe aho ngaho ni ukuzasobanura kuko ntekereje ko abatutsi baduminaga abahutu birumvikana ko abahutu bagombaga no gukopira umuco wa gitutsi ni ukuvuga ko igihe cyageze niba n'abahutu bari bafite umuco ukabura kubera ko bagombaga ko buri gihe udominwa abagomba kwiyarinya kumudomina icyo ni ikintu cyumvikana ikintu nshaka kugarukaho nari mfite ibibazo byinshi ariko ntabwo twabona ukuntu tubivuga biriya bintu aya mazina baduhaye abaminisitiri twagize kiriya ni ikibazo fundamental aho rwose ndabona ubwo bwa mbere mbyumvise mu buzima bwanjye kuko hari abo bajyaga bava ngo rwose ni umututsi bagasanga babishyira ku ruhande ntibabitindeho makuza bakunze kubimuhamya Mbonyi bambe minisitiri w'ingabo muri Ndahabi niganye n'abana n'umuhungu we Dominic Savio ntabwo nigeze numva iby'ubututsi hari ikintu agiye nshaka gupropoza ndumva muri Ndahabi Jean Claude wowe uteganye ikindi kiganiro noneho nka Fortunatus ukunda gusoma kandi wagize n'igihe cyo kugira nawe azatubwire koko bari ba minisitiri na ba biriya n'abandi koko barabatutsi kuko ndumva biramutse ari bo teze ya Sylvestre yaba ariyo koko bafasha abantu bahindura ndumva bahindura abahutu none bavuga ko ari abarwandashyaka ibyo rwose yaba gitsinze ni ukuvuga ko bariya abantu bose yavuze kuko Sylvestre abitubwira ko yenda ni papa wabimubwiye nta hantu byanditse icyo ni ikibazo gikomeye siyantifikoma ntabwo ariko noneho hariho na orale tradisiyo orale yacu ituma amateka twaragiye tuyahererekanya ndifuza ko haza ari ikindi kiganiro kiri terezerove tukamenya iyo ni kigaguma kuri iyo ngingo tukamenya koko bari abaminisitiri bo muri repubulika ya mbere abo amazina yagiye ayatanga nagiye nyandika n'uyu kiganiro kibazabyumva tukamenya koko niba bari abatutsi banyindiye bagahinduka abahutu tupeme aho gakeye buriya bari anavuze ni bake yewe nuko rwose reba bari abasindi bwabo uko bari bakomeye kwa Kayibanda bashunguyika toko bari toko si se na menye ko mbiva nuje alo ariko erega icyangombwa nta nubwo kuva ngo uyu nguyu uyu nuno nuko nuko gusa habaye effet majeur Donc, il y a un phénomène qui est chaque D'abord, c'est inédit. Le groupe révolutionnaire, cause de révolution, ils ont pouvoir, mon ancien régime du personnel, kugira ngo bitwa abarevolisiyone ngo kugira ngo bagume bakore noneho ntirangize irote ko sisiteme izahinduka kandi bafashe no personnel politique
période administrative et judiciaire, etc., de l'ancien régime. Et qui en est-il? Et qui a cabiri? Nous, binobino, qui a changé ma moko, bien disait importance comme étant curi reconstruction de la société. Société, il chingue kutinyoma, kandi kiri, kiri ejo. Donc, pourquoi il dit que ça ne peut pas dire ça au niveau des élites. Une société, il démarre, il y en a un peu, c'est 49, il y a une catastrophe. Une société, il démarre, kutinyoma, kutinyoma sociétale. Ntabwo bigira ingaruka kuri politiki gusa bigira ingaruka muri sosiyete nk'uko nabyandikaga muri iyo article ikrea abantu bari bizarre bavivamo dans le mensonge mu kinyoma gihoraho none abantu bakaba draw urabyumva l'arnaque n'abise l'arnaque révolutionnaire yabaye nuko Rwanda rugufi kwabaye berné ndabwo nkurugero ngwe undi javuba dufate n'umuntambara inkotanyi ziteye uziko bayicuze bati abatutsi inyenzi regime ya kera karinga irakatse d'accord noneho kibya gihe ruhengera yafatwaga uziko ariyo coup d'éclat tukagira shock prison gafungurwa umuntu wahayoboraga wari colonel bitwa uwihore niwe wayoboraga les opérations aho bita commander ops donc niwe wayoboraga l'opération y'intambara muri zone ya Rugenge zone stratégique baravuga ngo niho abahutu ngo abahutu nyine nyabatu tusa donc abahutu baruhengeye bavuga ati ubu turarinzwe karinga yateye dufite umukono w'umuntu twinzi noneho intambara irangiye uwihoreye aragenda publicoma aravuga ati ngewe ni umututsi ati mama kuva nyumwana yambwiye ko yabyanye n'umututsi tome se pas rigolo to ni ibintu no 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 tubarire kuko nyine musekeje musekeje Kuba le peuple du Congo va faire une révolution. Il avait trompé. Il y a six mois comme tout ça, mais t'as encore, mais tout. Quand il a arrivé, il a eu trompé. Nuno bakazamura rubanda rugufi rw'abatutsi na rubanda rugufi rw'abahutu bakazamura abantu bose ntibarirwe banirukana be nabo ngo babashase sur injonction y'ababiligi n'iki ubu tuba turi mu biringi byari kuba byiza ya mbo Silvestre ibitekerezo utanga ni ibitekerezo navuga ko bamwe twumvise bwa mbere ntabwo turi hano kugira ngo tuguhinyuze kuko ufite wenda n'ukuntu wabikozeho ubushakashatsi ariko amahirwe dufite nuko turi kumwe na Dr. François Xavier Munyarugerero kugira ngo watubwire icyo abitekerezaho. Mukanye Emmanuel Senga aravuze ati hazaba n'ikindi kiganiro. Nabyo byashoboka ko twazareba niba hari undi waza kugira icyo abivugaho. Ibyawe urabona ko ari ibintu wafasheho umwanya. Ariko se turabifataho ukuri ntago ari ibintu byoroshye kugira ngo umuntu ahite tutumvise izindi mpuguke ku mateka y'u Rwanda ibyabo bantu bose bavuze bagiye bihindukiza ukuntu reka twumve Dr. François Xavier Munyarugero bakoze kunsubiza ijambo nashimye ko sengiva rwose nangira mutiza amatwi nemye ndabyumva ikibazo mfite
mujyamaze kutubwira ni d'ordre méthodologique bya mbere navuze nti yavuze ngo bise révolution hutu kandi atari mutu niko namwumvise numvise yamaze kutubwira byose niyo argumentation matu kudukorera très brillante mais vraiment là chapeau ndagushimiye rwose ukuntu bisobanuye n'impamvu ninge rutanze argumentation yawe rubanza umuntu yanashinje na kwijana kubera iki kubera ko mu byukuri ikibazo bibajije udi kuki bayise révolution hutu kandi nuko duhingira rwose nuko abategetsi bose ba bashyizweho imaze kujyaho abenshi ndetse ngo abatubwiye ngo na kantu gato gusaba abandi mbese hafi ya bose nakwavuze 90% n'umuze ibyo wambwiye n'90% ngo ari abatutsi babikoze ikibazo ufite rero rode metodologique ni baza kuyisobanura neza nuko nyine wayise révolution hutu ikibazo ufite yewe iyo uko nasomye amateka Kagame ibyo yangishije Kagame ntabwo yigeze yangisha amateka Kagame numvise ubivuga usa nkaho uvuga ngo twigishijwe n'abatutsi doko twigishijwe ibitutsi nibwo niba nakumvise ubone ibyo yatubwiye witonde icyo kintu wahiye nabo boro kuko ubumenyi nta ntibugira ubwoko mbabarira aho kandi yewe bikomeho cyane ntabwo ubumenyi bugira ubwoko ubumenyi n'ubumenyi n'amateka n'amateka na ibyabaye byarabaye kubirwanya no kubihakana ntabwo ari byo jahubira ko byitondera révolution hutu niyo tezi yawe wafashe iyo bavuze ibyo bayemo 59 abantu babyita kwinshi harabayita koko révolution hutu aba ndetse kikubwira se ko abayise révolution hutu atabashaka kuyipfobya ni iki kubera iki aba ati ah abo bahutu se bajya kuboneka hehe ubifashe cyo rwose ibyo uvuze n'ijana ku ijana kubera ko mu by'ukuri natangiye bikubwira kandi muri ndahabi niwe watumye akantu nkasubiraho cyane kandi yakoze yuko muri charte ya parlement itangira bavuga ko bashaka gukora emancipation hutu nibyo ariko muri urwo rugamba ko bazafatanya n'abatutsi nabo boroshye bambe babuze uko bagira abo kira bita ngo banyira buzara niko bamwe bashaka kubatuka ati bazafatanya n'abatutsi gukora ibyo bintu urumva rero ko niba uyise révolution hutu abo bantu bose baje gutanga umuganda muri révolution hutu bashobora kuba n'abatutsi bashobora kuba n'abazungu bashobora kuba undi muntu wese kuko révolution umuntu wese umurebera icyo azanye muri iyo mpinduramatwa ntumurebera icyo ari cyo kuko ugiye muri ibyo ntiwabivamo kandi natangiye kubwira ko niyo y'abahutu n'abatutsi urumva ko kuko amateka y'u Rwanda na sociologie yayo nk'uko bivuze kubera ubuhake kubera guhakirizwa abantu bagiye bihisha inyuma y'ibyo bari byo bakabishyira batari byo kugira ngo babone imyanya harabo bavuze abo ngabo babaye abategetsi wenda bamwe n'uwa mugani bashaka yabireba bagasanga ari byo rwose ngo hakanyoko cyangwa ngo kuzaho gushakashatsi ngo ndebe niba mpakaniye nsekarije birarara abatutsi iyo ntabwo ari kuzaho ntabwo niyo mpamvu ntabwo mbizi ntegereje ababizi neza by'umuzi kuzabivuga kuko nanjye kumva ko nzi byose nabambeshye ntabwo nzi byose ariko ibyo umuntu akoze amateka akoze ubushakashatsi bwimbitse akabyerekana bakabikora abatutsi ntabwo nabihakana nge ntabwo ndanga mu mpaka zangu turwane ni mu mpaka zangu tumenye ntabwo ni mu mpaka zangu turwane ikindi rero tukavuga ibyerekeranye na niyo revolution hutu uvuze revolution hutu wasanga abahutu wenda wa mugari koko cyane cyane abo ngabo nyamwinshi batafite kivugira niko kandi bizahora bigenda kuko niba aribo benshi mu mubare nk'uko natanze bari ntangira ko miliyoni nk'ebyiri cyangwa eshatu abandi ari 350,000 ntabwo wafata ushaka abantu 50,000 ubundi ukoze rwadi n'umwe nk'uko abantu bakunda kuvuga bati dukore statistique dufate pourcentage n'ubundi abahutu bafata ubutegetsi baba benshi nibyo dukoze proportion ibyo bita nibyo Habyarimana bashatse kwita iringaniza ibyo urabyibuka twabiciyemo twese ariko iringaniza wabonye ko byagenze abantu bagiye babihindagura ku buryo byarangiye iringaniza ryabaye ahubwo ryageze inabaho kuko abo bose umbwira byo kumeye esprit y'abaturage yo kumehora abantu bakwepa ashaka ubuzima ashaka kubaho kugira ngo yahishe icyo ari cyo ntavuge icyo ari cyo kugira ngo ukuri wakavuze ukaguhakishwa nk'uko mu kinyarwanda bavuga mu mugani wacu se niba ari igitutsi cyangwa ari igihutu nk'uko wowe bavuga ngo hari umuco w'igihutu na gitutsi no kubireba nabyo twitonze ahubwo icyo dogiteri nagira ngo abe ari cyo rwose icyo yavuze ngo icyari kigamijwe ari cyo ngicyo
cyuko abagiye mu myanya runaka babaye abahe ese koko kakarengane cya kintu cy'ubusumbane cyaragabanutse niho yagaragaje yuko ngo mu myanya n'iyi mu mirimo n'iyi abagaragayemo ntaho bihuriye n'icyo revolution yari igamije hanyuma na cya kindi cy'amateka nibyo bintu ni cyakabiri cyambere cyo turacyumvise rugisobanuye bishobotse kujya ku cyakabiri kugira ngo twumve niba icyo yasobanuye uwo hari cyo wakivugaho mujya amateka yongera usore ndizi cyashaka kumva cyo nta avuga ngo hari iyo abantu bakoze revolution yuko amateka yabo yari yarasisibiranyijwe yuko nabo bayashyira imbere bakayazamura hanyuma niba hari abantu bari barabujijwe uburenganzira bakabugira yagaragaje yuko ngo imirimo ngo yagiyemo mu byukuri n'abari basanzwe ngo abo bitwa ko bakoze revolution ntibagaragaye muri iyo mirimo nibyo mwega mubibona mute nakubwiye ko musobanura niba ava ngo ni revolution ubutu ugiye mu ugafata ko kantu kandi ufite kabahutu gusa stricto sense donc ari ugendaho gusa hari ibintu byinshi wanenga kuri impindura mitekereze ihindura mitegekere yabaye mu Rwanda emancipation hari ahantu yavuze ngo emancipation hutu ntayabona mbese kwigobotora akarengane k'abahutu icyo kintu yagivuzeho cyane byarabaye byagezweho hari ibyageragejwe ariko se rwose se ngubaramwubaha cyane byabizi nakurikire kuva muri 1959 na Bestman de Panda 1962 yigeze njya kubona ikintu cya kwakwita shiku kwakwita ikiboko kwakwita ndavuga gisa akazi ku muhanda uruhembwe kujya gute ababigerageje bose warabaregaga wa muri gukamutsinda ibyo mbere ntibyabagaho ibyo ngibyo ndavuga n'abatutsi abo ngabo abavuga bafashije revolution igatemera uko barahari rwose kandi mu mategeko no mu byo parlement ateganyaga byari birimo nkabaga twataresisi babaye baprokire n'iki yose yabonaga umuntu akacimuca urubanza araramye kwinjira amategeko ntabwo arebaga niba ari umutsi cyangwa umututsi niba aranabirebaga ibyo n'akazi ke ni conscience yibubwira ariko ntabwo numva ukuntu yewe ikintu yavuze cyane ntabwo ari ubwoba ko ntabwo yagira ubwoba cyane kwibaza byinshi ni ukuvuga ngo kugira ngo wumve ko wibohumuje guma kwigishwa n'umuhutu niba uri umuhutu niba wumva ko wibohumuje guma kwigishwa n'umutwa niba uri umuhutu ibyo bintu njyewe numva biteye ubwoba oya no ntabwo ari icyo reka ndangize kananjye oya je prepare c'est passé s'il te plaît kuko uri kuvuga icyo navuze reka nkubwire ko atari ibyo navuze numva kamwe hari uburenganzira bwe twagukurikira umwanya turagukurikira wavuze ko abantu amasegonda 30 hanyuma dogiteri abone gukomeza yego Silvestre umuntu uri buvuga icyo navuze ariko uri buvuga icyo ntavuze ndeke mukuzi yego Silvestre ngaho tuguteze amatwi rwose ntabwo nigeze mvuga ko kugira ngo umuhutu yumve ari emancipe agomba kwigishwa n'umuhutu cyangwa umututsi agomba kwigishwa n'umututsi hano navuze ko ntabwo ushobora kuvuga ngo ukoze revolution hutu urabyumva revolution hutu uba uramvesha sisitemu kuko niko bavugaga niyo disikuru twumvaga abo bose bamukuza n'ibyerwaho bati twaretse ingoma ya cyaminutsi tuzana ingoma ya rubanda nyamwinshi abahutu noneho ukiro tuva tule sisitemu zizi sosiyeto ziri domine pa abo muvuga ko mwagize cyane cyane none se sisitemu yo kwigisha urabona ko ari ikintu cyoroshye sisiteme edukatifu nicyo navuze ikaba domine pa lansiye rege sisiteme ekonomike yose ikaba kontorowe pa lansiye rege abantu do lansiye rege sisiteme judisiyeri ikaba kontorowe pa abantu do lansiye rege sisiteme horigiye turuzi akati leze egirise za taransandaga leta cyangwa ku bwahabye harimana cyangwa ku bwakayiba za taransandaga leta si bupureyi murabizi zikaba ziri domine pa aba ropesone dola isi dola siferi
ibyo n'ubwo nabyumvise nshatse nagusubiza ni cyo navuze yumero warumbeshe ngo navuze ko umuntu agomba kwigishwa n'umuntu ngo kugira ngo ari wamenye ubwe aho warumbeshe reka twumve noneho docteur François Munyarugerero rega ikibazo cyagaruka kuri ubwo kuri cyaje kibazo cy'ishingi wabajije uti revolution hutu igitozo mfite naho ngaho mfite niki bayita revolution sociale yo muri 59 sociale yo ntabwo ivuga hutu hutu na abantu bamwe bayihaye iyo nyito bashaka gupfubya icyo kibazo kuko ntabwo na parme hutu bwayo yashaka guteza imbere umuntu koko nibyo ntabwo yigeze ivuga kuzakorana kuri abahutu bonyine yavuze kuzakorana n'abahutu n'abatutsi bafite ibibazo nkayo aho rero niho dutumiga icyo ni cyambe icya kabiri kunyumvisha ko system yariho muri 59 na 63 mbere ya 62 ngo tubikire kuri independence revolution imaze kujya mu buryo ko ngo ariyo yakomeje guhera muri kwezi kwa kane 63 niho naho ntabwo ni ubyemere kuko nubwo ubwarimu bwaba buri bugizwe n'abarimu benshi b'abatutsi kuko nibo bari barize kwigisha ku bwinshi na twasobanuye nabo babisobanuye ko za Astrida indatwa bajyaga benshi b'abatutsi nanjye nabivuze mbere yuko batangiraga muri primaire ari 60% bagagira muri sogonde ari 40-30 birumvikana n'igisondo abantu bari bahari barabo abatahunze nibo bakoze system aho ikibazo ufite nuko ibyo uvuga simbihakane icyo mpakana ni langue d'attaque wafashe yo kuvuga ngo ni revolution donc échec or nkurikije uko ibintu bya babitubwiye yabaye revolution y'abanyarwanda bashaka guteza imbere abari barazambye bakoresheje abantu bahari koko nibyo icyo wenda ntasobanuye nkora exposition nayo nakoze ntangira nuko ntasobanuye wenda ukuntu iyo bitari class intermédiaire babona rwanda nyamwinshi rubanda rwagiseseka rwinshi kuko nibo benshi mu mibare statistiquement abo bantu barize bajijukiwe aho bita le classe intermédiaire éclairé nibo muri revolution zose nibo babwira rubanda rwagiseseka ibyo bikora kuko nibo babumva izo concept n'izo notions zituma kuvuga n'ibyo by'amoko kuvuga n'iyo mico babyumva kurusha ababikorerwa ntabwo rero mu myaka 10 mbabarire ntabwo mu myaka 10 akayibanda yamaze 12 yamaze ategeka ntabwo mu myaka 10 ushobora guhindura imyumvire y'abantu bamara imyaka 100 ngaho icyo ni ikintu cyo gikomeye kandi nawe uracyumva cyane cyane ko nkuko wabivuze kayibanda cyangwa atakoze kandi numva ntawakimurenganyiza ntabwo afashe abatutsi bose ngo abice nabo ngabo bari babihinduye yashoboraga no kubamenya ariko aravuga ati nibaze dukorane no bambwa ati nababiri babwiye ngo bakomeze bakoreshe ibyo aribyo byose ntiyabishe kandi barakoranye kandi ntabwo wambwira kubikora impakaniye ariyo simiza ndekwe uto wabaye minisitiri z'afari etaranjeri cyangwa akavugana u Rwanda hanze mpakaniye wabaye perefe ku murengera akaba na minisitiri nyabona w'amashuri n'ibindi cyangwa interiyeri nk'ibyo abo bantu ntabwo ntaho mbona mu migire yabo batatiye izo ntego uko numva ariho turavugana intego za repubulika yari igiyeho ngo bafatanye icyo bitaga inyenzi ngo zitere igihugu ibyo byose umbwiye abasekarije n'abandi bose tujya twumva ubungubu ngo bahindure ubwoko ni bya bindi bavuze bya wa muco w'u Rwanda uteye ubwoba cya kinyuma nakwemeye cyane hari ndabyemeye cya kinyuma sosiyetari ariko ikinyuma sosiyetari aho giteye ubwoba nuko si n'ikinyuma ni ibyo bita secret de polichinelle umututsi baba muzi nubwo ubeshya kubera ko mu gitondo reba nk'uwo mwana uri wavuga ngo mbonye umutwa ngo ni umututsi senga kubwiye ko yavuganye na Kimenyi ngo yatanzeho urugero ko Kimenyi Yozefu ubwe nanjye nzi ibi bintu babihatana urumva ko nk'umuntu akumvise ibivuga hano yavuga ati ayo u Rwanda pu ati ni abatutsi yo ati nta n'abahutu babamo ati yewe n'abamunyarugero bigishijwe na Kagame nabo pu niyo banyuye ubwenge bw'abatutsi iki kintu ngiye ngo ariko ihangane gato Sylvestre ihangane gato ya Sylvestre ndaguhe ijambo ibyo ntabwo bikwiriye umuntu totonivo ihangane gato ndaguhe ijambo ntanga igitekerezo noneho wowe ukajya interpretamo amaranga muti abanyarugero ngo bose ngo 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 ng
Il faut arrêter. Pourquoi n'a pas encore un voyage macara de territoire? Vous l'avez dit. Il y a une diable à nous tout le temps. Il faut avoir la rigueur. Vous avez la tribuée. Mon acabou argument. Au bout de Suisse, vous avez la tribuée. Et nous avons la rigueur. C'est pas comme ça. Kuvuga yuko habaye revolution impinduramatwara ati mu bindi bihugu ahantu habaga habaye revolution ahantu habaye revolution ahantu habaye impinduramatwara ntabwo nyuma y'imyaka itarenga 30 abantu bagize gutya bagatakaza ubutegetsi bugasubiranwa na babandi bakoreye impinduramatwara bari bafite ubutegetsi cyo gihe aho ngaho naho ikaba mbese nk'indaribima ikindi gihamya mbese cyungo cyumvikanisha ko iyo revolution ari icyuka sinzi niba Dr. François Xavier Munyarugerero wagira icyo bivugaho kuko nako na kandi kandi kaje kiyongera yego yego kuko hano justement arimo a définir ça tant la définition théorique de la révolution yavuze ngo donc, on va voir si vous avez un ici, avec violence, etc. Vous avez un cas de violence. Vous avez un cas de violence. Vous avez un cas de déjà, nous avons un cas de violence. Nous avons un cas de violence. Nous avons un cas de toute son autorité. Ibi nubiri kubari gucumu guce bijya byo tumurongo none imyaka 7 après Habyarimana araza arabisesa n'ishyaka symbolique rya parime hutu ryashinze revolution arabisesa avuga ko akoze indi revolution ho moha kajumva deja muri 73 la revolution yamirongo 59 yarashishwe kandi seswa n'abo bavuga ngo n'abahutu tukemera tukemera tukumva Dr. François Xavier Munyarugerero kuko ikintu gikomeye iri revolution yaganishijeho ni ukuvanaho imiyoborere ishingiye kuri cyami nabyo tubyibukiranye ngira ngo Dr. arafite uko bidusobanura icyo kintu cyagumyeho na nubu docteur ndumva ariwe wagira kubisobanura ukurikije icyo Sylvestre Nsengiyumva ashingiraho docteur
nimureka nkasubiza rasubiza ariko mukareka nkasubiza nyine ntajya gusubiza natanya kuvuga ibintu ngo namaranga mutima yewe amaranga mutima yego nanyi ndu umuntu nkabandi bose ariko kubwira umuntu ngo bakoresha amaranga mutima niho kumubuza kuvuga uko abyumva kandi nawe ba president uvuga ubyumva rwose ntabwo nigeze nkubaka ijambo ngo ubuze ntureke rwose ndajya amatwi byo nkubwira nanjye wumve musubize n'ubundi ariko ntunyatake ntawe nkwataka aho nyamara niwe wabitanye umbwira ngo n'amateka y'u Rwanda ndajya nkumbwira aho kantu wewe niho katumye wenda ugira ikibazo uvuga uti ngo n'amateka y'u Rwanda bayaharira Padiri Kagame w'umwiru noneho ngo ayigisha no mu Rwanda bamunyaruge niho nahereye mvuga nti ibyo yatwigije nkubwira ko Kagame atigeze anyigisha n'amateka Kagame yangije ubuvanganzo amateka anyigijwe n'abandi uretse kwitaho byanditse nabisomye kandi ufite ibyo mbinengaho kandi ndabivuga urumva rwose ntabwo najya nkubwire ko iyo uvuze zirajyanye ukangira n'umuntu bakubwira uraso nagiranye nawe kugira ngo ataba marantango ntaruza nta kibazo afite gusa naho ibyo tuganira turaganira ntabwo ari igisirimu bya gihanga ukageza gutangaza ari umuntu akavuga ibyo atekereza nakubwiye icyo natekereje ku mutwe wavuze ngo revolusiyo hutu kubwira ko efekti mufashe inyito ya revolusiyo hutu ukayijyana kuri uwo muri uwo mujyi wonyine hari byinshi wanenga ukavuga uti hutu nimukurikirana ugasanga hari ibibazo byinshi ariko nakubwiye ko njye revolusiyo ya 1959 ntabwo yitwa revolusiyo hutu abayibise ni abantu bashaka kuyipfobya no kwerekana ko yatsinzwe nyine ko ntacyo yagezeho iyo ubifashe gutyo ushobora kuvuga ibishaka byose neme revolusiyo sosiyali ukuvuga guhindura amatwara mu bantu bagahindura imyumvire bagahindura uburyo gukora icyo kintu mu banyarwanda abatarapfuye bazize ibyabaye 1994 byose na jenoside n'ibindi byose abo bantu kame ibintu byashiku bazi ntibongeye kubibona iby'ubuhake yego udahubwo yabivanyeho ariko hari ubuhake bukorwa n'abantu hakaba n'ubuhake bwo mu mutwe guhakirizwa na n'ubu ibi ndabivuga na n'ubu mu Rwanda ntibirashira byanagarutse wenda aho rero urumva ko icyo kintu cyitwa esprit ubuhake ntabwo revolution igize cya ibyo navugaga nubwo nzisa n'ubiseka cyane ngo bigomba kugira vuba bikarangira nyamara natanze definition ebyiri hari imwe ivuga ko ari uguhindura ubutegetsi ubwabyo birahagije noneho bakabugumana n'iri definition ya kabiri iyo ufashe ya kabiri ya mbere ukayireka ubwo nyine uhita ni amahitamo wahisemo nime revolution no gukorwa mu minsi mike kabirangiye ibyo bahindura ubutegetsi bakajya abandi bikarangira nk'ubufaransa dufate nk'ubufaransa wenda kujya kutube mu Rwanda revolusiyo yabaye muri 1789 yabayeho igeze aho nakubwiye ukuntu abayikoze ba Danton Robespierre n'abandi bagendaga nabo ubwabo bapfa bava mu nzira ku buryo n'igihe cyarageze haza umusirikare ntagiranye na Habyarimana kumva bari kugereranya mu mateka se si byiza nabo araza bivanaho niyo ntuza bayivanaho niyo revolusiyo barayibagirwa n'ubwo bwami bwanagarutseho mu Bufaransa ndege mu kwibutse bwagarutseho na Napoleon afata ubutegetsi inyuma aba ampere nta nubwo abaye umwami yabaye ampere kandi barabavanye mu bwami imbere nacyo nkwereke ko muri histoire ibyo bintu kubyitondera iyi byabaye mu Rwanda 1959 byavanyeho ubwami cyokora banamugaruyeho byashoboka ariko nibwo ubwami bugarutse bugakora ibyo bwakoraga muri histoire nubwo histoire itisubira nubwo amateka atisubiramo ariko arabegeya rimwe agasa nabyo babigarutse icyatumye buvaho cyakongera kikabuvanaho ndashaka kuvuga iki kiriya kintu cyabaye 1959 umuntu yabyemera atabyemera ni fait historique ni phénomène historique yabaye ushobora kwikunda cyangwa ukayanga setondwa ni uburenganzira bwawe ariko yarabaye revolution yarabaye ikibazo gihari ni uko abakomeje kuyisegasira no kuyishyira mu buryo no kuyikuza no kuyiha ireme no gukomeza kuyikoresha twabivuganyeho nta nubwo rwose nirwa mbi kugisha impaka hari ibintu byinshi byabananiye rwose ibyo rwose ndabyemera niyo mpamvu twageze hariya 1999 babandi bari barahunze bakisuganya bakaza bagakoresha coalition international bakongera bagatera u Rwanda bakongera bakisubiza bimwe ntabwo ari byose mu byo base na basekuru wenda bari barataye ariko ka kantu ka repubulika nubwo wenda bakita igikonoshwa cyangwa ko kievide je ne sais pas ariko ako kantu karacyagenderwaho hari utuntu hari principe nako twitutu n'utuntu tugutera ubwoba hari principe zimwe
mu Rwanda abantu bamwe bemeranyijeho zikora zituma twizera ko ibyabaye 1961 na kabiri byose kwize icyo gihe byahinduye imwe mu myumvire y'abanyarwanda si yose ntabwo revolution wenda tuza kugera no kwiyongera mu mwaka ko tugeraho ntabwo revolution ya 1961 yakozwe na 1961 kugeza 1962 ntabwo yakemuye ibibazo byose yari intango ariko ntiyakura neza koko hari ibintu byose byagiye bigorama bigira naho tugeza mu makuba ariko ntabwo umuntu yavuga ko bitari ngombwa abantu bose ibitabo byose nagiye nsoma abatutsi baba abazungu babiki babyandikaho bose bemera ko 1961 kandi nanjye aho nabyemeranya nabo ko ukurikije definition imisobanurire ya revolution y'impinduramatwara n'imitegekere mu Rwanda yarabaye ikibazo kitabaye ni la gestion après yitagenze neza ya none ko amasaha amaze gukura mutwemereye dusoza kuko muziko uretse ni revolution 1959 nyine muziko abanyarwanda ntibayivugaho rumwe nyine n'abayitera utwatsi bakayamaganira kure cyane bavuga bayibonamo ububi gusa hanyuma byagera yewe no kubijyanye n'ubwigenge muzarebe uburyo uwo munsi wizihizwa ugereranyije n'uko mu bindi bihugu wizihizwa mu Rwanda murewe ukuntu ufatwa ahubwo ushobora gusanga abo twawugiriye ku itariki imwe dushobora kujya kuwizihizayo iwacu ntituwizihize ngira ngo mwagiye mubibona ibyo byose bikagaragaza ko ntabwo abantu ahari babibona mu buryo bumwe ari nayo mpamvu mu mwanzuro niba hari abantu tujye twumva bavuga ngo hakwiye revolution hari n'abavuga ngo hakwiye indi revolution nk'uko hari n'abavuga ngo hakwiye revolution noneho mbese ituma noneho na bya bindi byose twabonaga nk'ibitaragezweho bigerwaho sinzi dusoza iki kiganiro mwihanganiyemo aya masaha atatu hafi atatu buri wese afashe iminota itatu itatu ariko mbere yaho Emmanuel Senga twafatanyije kuyobora kino kiganiro wabanza wenda ukagira niba hari akajambo wumva wari ufite kajyanye n'uko ukuntu tuganiriye ariko ntibinabatangaze ko twanyuzamo tukamera nk'aho tugiye za mpaka duhangana rwose ntibigire ntibidukomeretse ntibigire uwo bikomeretsa muri twe kuko twahuye rwose ntuzagira icyo uvana muzareke bihite gutyo ça fait partie du temps ubushize nabonye ari ukuntu wagiye ukata ya umva rero rwose ntihagire ugire impungenge Dr. François Xavier Munyarugye rero yigeze kuvuga ati rwose ati tuganire serenoma voilà ariko niba twanyujujemo tugasa nkaho tumeze nk'abagigira ce n'est pas de mauvaise foi ahubwo Emmanuel mbere yuko badukorera buri wese afata umwanzuro w'iminota itarenga itatu maximum kuko igihe cyabaye kirekire Emmanuel ufite ikintu ushaka kubanza kuvuga hari utuntu tubiri nashaka ko tuva mu nzira yenda ndatubaza Silvestre gatoya hari aho yavuze yuko ikintu cyerekana ko iya revolution itanabaye ni uko batateganyije ko n'ingabo zaba zihari ku buryo bahise babagarukana vuba ibi rero sinzi niba ari ikibazo cy'abaroproje kuba kuko bariya abantu bamaze gukora revolution bari bafite ibintu byinshi byarwanaga na sisiteme yari imaze igihe kinini cyane muri iyo sisiteme yari imaze igihe kinini harimo n'ingabo z'umwami ingabo z'umwami igeze ari uko zivuga ziriya ngabo z'umwami zari amatorero menshi zirimo abahutu abatutsi n'abatwa nizo zanatikije bariya barwanashyaka b'imena ba mbere zabirayemo zirabica ni ukuvuga ko zari ingabo z'umwami zifite ibikoresho by'icyo gihe byesu ntabwo zari zifite mortier ariko zari zifite imyambi zari zifite antrenoma donc zari ingabo zikomeye kuzivanaho rero kuva gukora revolution ugahita uzivanamo ukabona izisimbura uwo mwanya ntabwo byari byoroshye icyo ni kimwe hanyuma akabazo k'amatsiko Silvestre kugira ngo dusoze neza
ndekeka kaye no kwa blaga gari kodagira ngo bisurinye bavuze ngo ubukagame akubwiye ngo uhindure ubwoko yinduka umututsi wuzuye ndabizi ni kuri imvange none ugahinduka umututsi wuzuye wabikora rwose akagira kwa ministeri ibyo wa blaga cyangwa wa ministeri ya kuko atekereze n'urubyiruko rumwumva n'ubwo ngicyo ni kimwe no kwabwira uti namwe muzakora amanyanga bupfa kuba n'indonyi rwose icyo kintu agira ngo uti kivaneho yenda tukiyumvika n'uvuga uti nta burakaga kugira ngo kibe muri rukoro ya urakoze Manuel ya urakoze kukibaza kandi muzabishyiraho nk'uko ngiye kugisubiza rwose ko encore une fois ibyo twatuvuga hano byangaje abivuga abanyamakuru nimukisatubuje ko gusanzira cyangwa gucumura ijambo batavuga ibitusa Tachi kusubi zane zane utonze kani nabu wa jene mfukaba hivyo. Mwanja subi na mwanyuko. Bari ya batutsi wa hindi ushukoko. Unafuze ngo amanyamu, koreshi jamba amanyamu. Mihori koreshi isi. Yes. Bari ya batutsi wa hindi ushukoko. Mwanja subi na mwanyamu. Nahabara amanyamu kaba. Sivu ple. Nahabara amanyamu. Bakoze. Ni igihugu spesiyali uko nabivuze cyashinzwe sur base ya supremacisme yamo ni igihugu cyenda kugo kuva hari nkinuka ubwoko uva mu batutsi bwari ubw'abatutsi rizwa ababirye bateka kuva mu batutsi bukajya mu bantu bitwa abahutu rajumba niba ibyo rero maze gabusubiza ugwi niba turi mu gihugu diplome ya mbere iruta iyo ugira muri universite inoza experience ya mbere iruta iyo ufite yo mu kazi irebwa ari ubwoko bwawe kujya ugira icyo ugeraho ntabwo byamberanje ari la regla yo ngiye kuba nimungire niba mungire umuhutu mbe general cyangwa se mu ngiro mututsi niba ari byo bisaba kugira mbe general est ce que c'est clair ubwo se guharanira indangagaciro guharanira indangagaciro bizagerwaho gute bizahinduka ryari rero niba abantu bagiye rwose bisobanure bisobanure voilà niyo mpamvu deja ndarubwo mutumye mvuga icyo nacyo kiri mu byerekana ko revolution itabaye niba uhinduye uje guhindura régime yari injuste igendera ku bwoko noneho ugakora la même chose kugeza ubwo abantu b'abatutsi kugira ngo babashe muri système nshya yitwa ngo ni révolutionnaire babashe kubona akazi babashe kubona amashuri babashe kuba abaprefe babashe kuba kujya mu gisirikare babashe kujya bute bagomba kuba abahutu ce n'est pas révolutionnaire biba ni cyambe uretse ko biba bihindura isura gusa rero ko sibe ibyo kuko twavuze ko tugomba kuzabireba ingero waduhaye rwose ndavuze ngo iki yego cyetse ne muzarikuramo kandi ngera nzabigenwa aje zabana ndavuze ngo iki nyibutse none atande kandi nangerega n'abavuga wabyivuye uti wafashe umwanya munini cyane Mhm. Usobanura rwose icyatubaga abatutsi banduza ubwoko etc etc. Yes. No muti na ubyo kwabivuka kusubisha. Fevarite. Donc, ngiye pour répondre à ta question nakona isu. Mu gihugu kimeze gutyo. Kujya mu basha gusubirwa. Ngiye gutoshaka na imbu bwoko. Nta kintu byandera vuba. Nuba abambwira ati baba bati kwa bashirije esthetique w'umuzungu noneho ntuzongere kugira ikibazo cyo kujya gushaka akazi ntuzongere kugira ikibazo cy'uko ntujya gukodesha apartoma bazabaza kuva mu bira abandi iki byose bakaba ati niyo regla hano muri iki gihugu kandi nshaka kwa ariko uremera yuko wabikora kubera ko bigamije izo nyungu ariko nta gaciro nta ndangagaciro zibirimo
urabyemera ko ntandanga gagaciro zibirimo ibyo ngiye wakagombye guhabwa umurimo inshingano kubera ko ubifitiye ubushobozi n'ubuhanga bidakwiye gushingira kuri icyo ngiye ibyo byo urabyemera ariko none kuki nta kintu wumva wakora nk'umuntu w'umugabo kugira ngo abantu n'igihugu bashingire ku ndanga gagaciro ubushobozi n'ubuhanga bw'abantu aho gushingira kuri ibyo byamuko nta kintu wumva wakora cyo kubiharanira ahubwo no gutwarira iyo rigoramiye ni ikibazo mbaza c'est ça ou bien none se biturimo nibicya kubiharanira kandi wowe uravuga ko babikubwiye n'ubu ngubu wabyemera ukabyemera gutyo ko babikubwiye ahubwo aho guharanira ndabaza bakabaye babwira uti ibyo ntago ari byo yego ndamutse mba muri Koyedino ndongo mba muri Koyedino ikaba ntabwo ndongo ari les règles meze gutyo ntabwo yindi ntabwo gutyo ntabwo biva gutyo ntabwo bari abantu bahindije uko mvuga ko ari abagambanyi ntabwo mvuga ko bari ibigwari ntabwo mvuga ko bari imbwa ntabwo mvuga ko ari abanyamanyanga ibyo ngibyo ni bimwe muri koca amateka njyewe navuze ko bayikoze kubera ko ababirigi nibyo bashaka ababirigi nibyo bashakaga bari pozisiyone politikoma bari pozisiyone se tu ariko njye cyo mvuga mvuga ko cet état de fait yabaye ndi kuri sosiyete yabaye ndi ku bahutu bitiriwe revolution batakoze itarabagiriye akamaro itarabemaze c'est tout n'ibyo mvuga ariko ntabwo mvuga njyewe sinigeze mvuga ko guhinduza ubwoko ari icyaha njyewe ahubwo mvuga ko kubera ko ubwoko justement c'est une affaire privée urabyumva burya ubwoko c'est une affaire privée niba ndibona navuga yuko nakoze akete kuri y'imbonye mutwa kuri babo bose bariya bose bagize des postes régaliens maze muvuga autre ministre des affaires étrangères uriya ninuza ministre de la défense uriya laza ministre de l'intérieur juste après la révolution bose bafite des postes régaliens nagiye mbabu nabakoze akete tuzareba n'abandi icyo babivuga ariko tuzareba n'abandi icyo babivuga n'abakoze anketi kuko ko bari abayobozi tuzareba n'abandi bakoze ubushakashatsi icyo babivugaho nawe bigaragara nta cyo bigiye gukoraho kuko ntiyugeze kuretanda kumegeka ntiyugeze kuretanda kwiyamamaza ngo pese iyo ubwoko busohoka muri domaine privé bukajya muri domaine public iyo uwo muntu yiyangaje cyane cyane mu gihugu kigendera ku bwoko tugomba kumenya ubwoko bwe ibyo ugenda ku turere tugomba kumenya akarere ke se n'ibintu norma ku isi hose ntabwo ari ugushaka kubataka singwa ngo mbonye umutwe wakoze ikosa guhindura ubwoko mvuga ko gusa yabuhinduye noneho nkavuga za konsekansi zabaye kandi yabuhinduye nawe kubera lo contexte ntabwo mbonye umutwe yarishimiye ko kwitwa ubwoko atari bwo urabyumva ariko tuzareba n'abandi bashakashatsi icyo babivuzeho kuko nta muntu wishimira guhinduka none Silvestre wuzuye si ukuba ko mba nesigiye tusa no mba mbaye obije yo kumira mon identite kubera ko kugira ngo mbashe kubaho cyangwa ngere kuri za ambisiyo zanjye ariko ikibeho ngira ngo ndagize wundi wahinduye ubwoko aguma kuba umututsi ntabwo aba umuhutu ngo kuko babise umuhutu ça c'est très important urabyumva wundi yes aguma kuba icyo ari cyo noneho amahina yaba iyo amahina abaye umuntu aba icyo ari cyo kandi u rwanda rwagize abantu baba icyo ari cyo bitanga ibyo bitanze sosiyete irabyasuye cyangwa intore iba kubyasuye ariko nk'uko byagenze se tu nicyo ngicyo mbamo
Ya urakoze cyane Sylvestre Nsengiyumva reka rero dusoreze kuri Dr. François Xavier Munyarugerero ntabwo twari tuzi uko hari uvemo impaka ariko wanabisobanuye neza uti ntago ari za mpaka zanjye turwana ahubwo ni za mpaka zanjye tumenye icyo rero ni ikintu cyiza ariko n'ikindi kivuyemo ni za mpaka zitumye tugira amatsiko kurushaho kugira ngo nk'ibyo Sylvestre Nsengiyumva avuga yakoze ubushakashatsi tuzarebe niba hari abandi babihuriyemo kuko ngira ngo naho ngaho ibintu biba bikwiye kugana ese ibyo avuga hari abandi nabo babikoze ubushakashatsi babibona nkawe ayo matsiko arayaduteye docteur urumva wasoza ute nyuma y'iki kiganiro cyiza tugiranye rwose igihe byanshimishije bese ko wenda byafashe igihe kirenze icyo twatekerezaga ariko iyo umuntu avuga igitekerezo cy'akagihagarara hagatanga ingero icyo nshima yunganira n'umuntu nuko yumva icyo mubwiye nanjye nkumva icyo ambwiye tukumvikana ntitugomba kwemeranya ngo nemere ibyo uvuze cyangwa yemere ibyo mvuze ariko tukumvikana se comprendre mu gifaransa tukumvikana ibindi byose nta kibazo ubumenyi nta bumenyi nibyo nkunda kubwira abantu ubumenyi ntabwo ari ubufite iki gihe ntabwo ari kamara ubumenyi bugiye kugenda bwiyongera bikurikijwe na n'ibyo usoma n'abantu muganira nk'ibyo byinshi semwe bavuze bimwe byadutunguye nanjye hari ibyantunguye kandi nagiye mbisubiramo nka wenda nkasa n'umunyomozi cyangwa nkamubwira uko mbyumva nanjye nta kibi kirimo rwose ariko wa mugani tugomba kwimbika tukareba ibibazo bimwe mu byo yabajije nanjye mu byo nabajije n'ubindi twibaza ikibazo cy'amoko mu butegetsi bwo mu Rwanda niba ari byo nagomba gushingiraho cyangwa niba revolusiyo yarabaye mu Rwanda kugira ngo abahutu bari intamenywa intagaragara babyinagajwe nabo bagira ijambo mu gihugu bagaragare ibyo rero ndumva rwose revolusiyo kuva ko itabaye ibyo umuntu ashobora kutayemera kuva ko itabaye nubona Nsengiyumva nawe tuyumvikanyeho neza yemera ko yabaye ariko icyo wenda atemera ni uko abo bitwa ko bayikoze atari wo yemera ko bayikoze niho ni ikibazo cyari kiri ariko nkabwira ko revolusiyo ni fenomeni historike yarabaye mu Rwanda ubwami bwarasheshwe buragenda abari bawufite baragenda wenda nyuma baza guca mu zindi nzira bigarurira ariko kuva ko mu Rwanda muri 1962 hatabaye revolusiyo sinzi aho umuntu yaba abivanye ngo abyemeze kuri fenomeni historike byarabaye ibyo rwose ndabisubiramo ikindi rero ndagira ngo nsubize ikibazo mwabajije burya ngo dusoze ngo revolusiyo ubwigenge ngo ntibyizihizwa ntibimenyekana byabaye none se ubutegetsi buriho ubu ngubu iyo urebye twabivuze bwavuye mu ntambara yatangiye mu kwakira 1990 kandi baza bavuga ko baje gushyira mu gaciro ibyari byasheshwe muri 1962 none se uko ubyumva bajya kwishimira bate ko revolusiyo bene babo bagapfa bajya kwishimira bate ko ubwiyenge buba badahari bamwe muri bo ababyeyi babo bari barafunzwe mu bwicanyi bwabaye igihe cy'ingabo z'umwami yatera abahutu bamwe na bamwe noneho Loni iza gusaba ko bafungurwa n'amazina ashobora kuyabaha nuko abo bana babo baraza bafata ubutegetsi ntabwo bajya kwishimira cy'uko bakomeza kwishimira ibyabonyeho basi na basekuru cyangwa bene wabo ibyo rwose tugiye muri politiki cyangwa mu wa mugani ataranga amarangamutima twabyumva byakumvikana ikibazo gihari ni kimwe rero ikibazo gihari ni uko u Rwanda turimo ubu ngubu turacyitwa repubulika navuze kare kuko tugarukiye muri teori ni ikintu gikomeye cyane repubulika ni la chose publique ni ibintu bya rubanda ntabwo ari ivuze umwami si ijambo ry'umwami ritegeka si ukuvuga ngo nk'uko Kagame yigeze kuvuga Paul Kagame yigeze kuvuga hambere ngo singendera ku mategeko ngo twe tugendera ku ishwa amahitamo ishwa mu Kinyarwanda amahitamo ibyo bintu rero bigarutse kuri yandi bya kera wa mwami yitwaga Louis Soleil mu Faransa avuga ngo leta c'est moi leta ni jyewe kuvuga ko jyewe niba nahise mbibindi mwese mukurikire mudakurikira n'akazi kanyu numva rero ni uko ibintu bimeze mu Rwanda ko tureba dukurikije aho igihugu kigeze byari twavugaga byatumye
mu Rwanda haba impinduka muri 1959 abayikoze nubwo wenda abantu batumvikanaho n'ukuntu na impact byagize abantu batumvikanaho buri gihe si ngombwa ni fenomene ubwayo twahime icyatumye muri 1959 ibintu bigiraho byagize mu Rwanda mu gutu gezemo dusanga hari ibimenyetso byerekana ko naho ibintu bigeze irudubi umuturage nta jambo nta bwisanzure ntiyumvwa ibya ndi nsenge bivavuze yabikoze bisubije imicuru nyinshi nabisubije wenda aho ngiye kwafuta musubize avuga ngo twavuye muri colonisation tujya muri neo colonialism yabivuze n'ukuva ko 1959 mbese ibyo iyo bise revolution pour ni parenthèse nka parenthèse niko umuntu nasoma ibyo mbwiye nashaka kuvuga ngo mubeshya simbize ariko mbese ububidigi n'abanyaburayi bakomeje ibyabo bitwaje ngo abahutu batabaho niko nabyumva niko umuntu abivuze muri make yabyumva ibyo ushobora kubisoma gutyo sintawe kubuza ariko iyo ndiye basanga dukurikije uko nababwiye u Rwanda atagaho uko nyine kaho ku mundo wako w'isi itabaho u Rwanda ni rugenda ku mategeko mpuzamahanga nubwo amwe atarubira cyangwa se atajya mu byo rwifuza sanga u Rwanda dukurikije uko isi ihagaze n'iki byose u Rwanda rwitwara nkaho udafite amategeko dukurikira ubutegetsi buhari ubwo bushatsi bamugamiye amahitamo yabo nta nubwo abashingiye ku mategeko n'amategeko ashingira ku byukuri ayo mahitamo yabo udashobora gusobanura niba yemewe ku buryo sinzi niba babanza kubaza abaturage niba abaturage bo shingirwa n'icyo ngarukaho le peuple souverain est-ce que c'est le peuple souverain abaturage nibo bene igihugu nibo bene jambo mu gihugu cyangwa se abaturage bo ni ibikoresho n'ibikandagi n'ubusambi bunyagirwa bakandagiraho bakora ibyabo icyo ni ikibazo nibaza nkavuga rero ntibikomeza uko bimeze ubu bikomeza kuri y'abantu bakomeza gupfukiranwa bamburwa ibyo bagira bate icyatumye revolisiyo iba muri 1959 n'ubu ngubu bishobora kuba rwose bishobora kuba ikaba kandi wenda ntashatse gutandukira igakomeza igakomereza ku bitatunganye byari byatangiye muri 1959 urakoze cyane yego Sylvestre nawe ubona hashobora kuba haba indi revolution Sylvestre we ndagira ngo ngire icyo mbivugaho ndakikaro uzakore party 1 na party 2 muri za fondamento inkingi ingoma ya karindwi yari ishingiyeho nyine iriya bavuga ko ba revolution kugira ngo nyine nanone twumve ko revolution yaba ni uko za fondamento ziba zahavuye hano mwarimu amuvuga umuturage kuko bakunze kubivuga ngo hajyaho repubulika kandi bivuga ni François Xavier uvuga ngo ati ivuga ubutegetsi buvuye mu baturage umuturage ngo akagira ijambo titera ese buriya yaba ku mpaka y'u Rwanda yaba ku mpaka y'Imana umuturage yagize irija kaje ama par exemple dufate nk'ari umushef hanyuma hakajya mu burugumestre tuvuge nk'iwacu shef ry'umugabe na simbuwe na prefe runaka ese lo rapport umuturage yabaga afitanye na ry'umugabe w'umuhutu na lo rapport umuturage w'umuhutu yari afitanye na prefe yarayibutse tuvugishije ukuri turebanye mu maso ça a changé ese par exemple nka kayiba tuzi ko yagize gutya akaje donc igihe gitoya nk'imyaka itatu ine amashyaka menshi nanjye pafarefa mu 35 n'amashyaka yayo ariho parti unique MDR pandoto kayibanda ahita umwana ugaje bakamuririmba nk'umwana baka hari ibintu symbolique nk'indirimbo yavugaga ngo mazimana ngo yagiye imana yagiye kureba Kayibanda imana ira ngo mazimana iramubwira ti Kayibanda genda uvumbure pariti umurira abana banjye mu urabyumva
Donc là oui, pas nous considérer nous on nous fait tout à l'heure si d'émanation divine. Nous comment considérer? Bah quand il limba, quand il habite pour un moment il habite tout. Moi quand vous mettez une genre on doit pas m'étirer. Habyarimana niyo je ndibuka yajyaga mu kuvoyaje kandi umuperezida voyaje kenshi igihugu kigahagara akazi kagahagara amashuri agahagara niga mu kwezi kitanduye tukajya ku mihanda tukamukoma amashyi imodoka ye kugera ku aeroport yazagaruka nyuma y'iminsi itatu nanone igihugu kigahagarara bagatanga konje nkuna ibi ngiye muvuga ngo François Sabera, vous savez, l'État, c'est moi, Johnny John, Fanny Holmes. Et c'est. Donc, quand on arrive à la way, comme elle a dit, mais va mon noyau, si tu as un homme, on va tout regarder. Harou, Abdelman, il y a mon massacre, ouais, tout seul. Non, nous, nous, tout le monde, il y a beaucoup de massacre. Ese burya lo pouvoir ya demanda ni umwami udabara harao bya bitaruka la réforme foncière il est du tac do bati gano cyanje nariko semo kuri hano kuri kanyaru aba parime hutu bose mu gihe hari uparme utu n'umutara utamufite igikimwe nyuma y'imyaka 30 rego sibaye muri twakoze ndi muri journal mbaga ndi umunyamakuru zaraze muri ngoma icyo gihe nakongora byibuka journal mbaga twakoze enquête ku bikingi mu Rwanda muri 92 nabyumva dusanga abategetsi bose mu Rwanda bafite ibikingi abaturage bahakirizwa babahingamo nyine basa n'abakuru kuri territoire yose y'u Rwanda nabyumva ibi ngiye muvuga ngo shiku yavuyeho ngo ubuhake bwavuyeho bwiki gukorera none si ubuhake ni iki l'esclavage si ugukora ntuwemberwe icyo wakoze cyangwa ugahembwa ibitagize aho bihuriye n'akazi watanze none se mu Rwanda umutegetsi uwo ari we wese wahingishaga abantu siko bose babahinzi yahembwa abahinzi babahembaga akazi umubonye mu Rwanda wakoraga 24/7 hari à la disposition de mon collège. Il y a un gars qui m'a fait un gars. Mais ça, nous regardons, Est-ce que les fondamentaux, ça, carrément, ils ont causé l'évolution? Vous voulez dire, pourquoi on a besoin de pressionner les politiques, etc., et de pressionner dans tous les systèmes? Alors, quand même, les fondamentaux, vous voulez dire, talking, le discours, ntabwo zahindutse fondamentalement alors rero waravuze uti ese hakwindi revolution bien sûr hakwindi revolution miyo nibyo ngine mvuga ubu nibyo turimo ubona ibi nibyo ni turimo abantu bari no mu Rwanda parallele wabonye ko bibuyona turi muri cogitation revolution turi muri bya bindi maturation kugira ngo turebe ukuntu twahindura ya sosiyete justement dukosore ibyiswe ngo revolution ariko bitabaye none habe vraie revolution itari yayindi yo kugira kwibasira uriya ngo niba bitende wabiteye kandi wamwirukana yahungaka ugasigara uri gukora la meme chose ubyita ukundi byita repubulika ariko hari ibyangiza ibikomeza tusa gusanga gukora ibikorwa n'abahutu
umuhutu hatu ndi muhutu abamuhatse kuko na mbere yuko abanyiginya baza n'icyo yuko abahutu bagafite hari ubwami buri dunyo veritas peut-être kurusha na buri abanyiginya kandi bwa bahutu bakora abandi ibyo abarubanda rwose. Ya, urakoze cyane Sylvestre Nsengiyumva, nawe Dr. François Xavier Munyarugerero, hari ikivuzo cyavuzwe Emmanuel Senga, nawe wabaye nk'ugikomozaho ni naryo jambo rya nyuma n'iryawe utubwira ikiganiro cyazakurikiraho haba harimo abatumirwa cyangwa n'abandi twareba. Urumva cyaba gifite iyihe ngingo twabwira abadukurikiye tubasezera Emmanuel ze reka mbanishimire abatumirwa bacu ukuntu iki kiganiro kigenze n'ubwo cya harani gituha birumvikana ega tugomba kubyumva kuko hari ibintu byinshi muri Rwanda byateye abantu kuvuga menshi ibi ntabwo ari igitangaza n'abana mu rugo bambe n'abana ku misozi baratongana kubera ko situation yo muri kiriya gihugu ibatera kuba batungana ntabwo rero ari ikintu gitangaje kandi yenshimira ko nibura twigarura nk'abanyarwanda bakuze bazi icyo bakora kuko nta muntu atuzanye hangane twe twizanye nta muntu adushyizemo ikiziriko tuba tuzi icyo tuje gukora hari ibintu icyo akora yenda Sylvestre yatubwiye numvise igihe mu by'ukuri na reka no kutabeshya mvuge ko muri bariya bantu yavuze hari abantu bajyaga bavukora bari abatutsi ariko noneho kuzamenya niba kuko barabakoresheje ku buryo buzwi ubutegetsi bw'ububiligi bukabakoresha aho niho nshaka ku ikiganiro cyazagaruka kuba ari abatutsi bahinduye byashoboka kuko nanjye hari abo nigeze muri bariya bantu mwa batatu nigeze kumva abantu babanuganuga urumva ko nta preuve zindi mfite ariko noneho kuvuga ko abatutsi bamwe bababwirije babanyuzeho kugira ngo bakoreshe revolution sociale bayite kubera kuzwe n'abahutu abo niho hari ikibazo gikomeye niho nifuza kwenda mwenda habi nanjye twazica tugateganya ikiganiro byaba amahire mukagikaruka mufite umwanya ndetse ni nacyo twifuza kuko ni twebwe tutangiye ibi bintu urumva nk'ukuntu Sylvestre yabizanye adahari habuze umwanya ukomeye nkaba rero numva nikuvuza ko twakicara tukarukunza igitunganya noneho tukareba n'abandi bantu twatumira barimo bakoze ubushakashatsi barimo abahistoriye bandi noneho tukagura yenda serikare nubwo kuri zimwe birushya ariko dukeneye mu by'ukuri ibitekerezo bya benshi nkaba rero ngira ngo ndangize mbashimira ku giti cye ariko impaka nk'izi zirimo ibitekerezo byo hejuru nizo gushyigikirwa ziragahoraho murakoze urabona irya namba yabaye igitaramo nyine iriya fondateri yabaye yabaye n'umututsi witwaga Rwasibo ababiri donc burya bajya bapanye byabere igitaramo bapanye utu bavuye mu gihugu cyose batungwaga n'imodoka Colonel Geste ya mobilije kugira ngo urabizi kwa ibyo rwose zazaga tutu la logistique l'intendance y'ita na batose hanyuma guverinoma bashyizeho yarimo abazungu babiri ibyo nabyo urabizi ndabizi rwose ku buryo no kuyivanaho Kayibanda yakoze ku buryo bimaze kurambira nabaza ajya gukora inama mu Kinyarwanda ako rero niko nyine hanyuma hano nagira ngo mbabaze umututsi yitwaga Minani Frodoire nawe mupagutu harya yari minisitiri yari minisitiri yakunda gusokoza Ruhanika yari minisitiri wa itangazamakuru na turisime ndetse ari umuturage wo mu Ruhengeri wavuze ko yamukubise umuturage baherutse kuba guha interview ngo yaramukubise waracyumvise bagendaga bahindura minisiteri buri gihe hari abagumanaga minisiteri ko bagendaga bazihindura ariko nzi ko yari iy'itangazamakuru yarayoboye hari n'igihe ko izo za minisiteri vraiment strategique et tout ça quoi
kwihanganira umwanya ungana gutya kandi turabashimira yuko muzongera mukigomwa undi mwanya kugira ngo ukuri kugende kugaragarira nyine mu biganiro dushimire cyane rero n'abakurikiye kino kiganiro kandi ntago dushidikanya yuko muri bo hari abazatugezaho ibitekerezo ndetse bashobora no kugira icyo bunganira ku bo dutumira mwese ibihe byiza na ubutaha murakoze cyane murakoze cyane murakoze mwese.